Ariko papa buriya koko ubu ubona ukwiriye kuvumba? Hari izo nyoko yeza se ngo uzimbe? Ayiwe, adapfuye noneho, ngwino ntabare madamu we. Ariko papa buriya ko mbona ufashe agakote, noneho ugiye hera? Kajya mu gihe wa mbese aho ngiye hose harakureba. Erega wimbwira nabi, nta hantu uri bujye utambwiye. None ndabuzwa n'iki? None wagira ngo nkomeze nicara ahangaha nkurebe se? Wowe uri ikirori cyangwa uri agacupa ndi buterure nkanywa? None wagira ngo nkomeze nicara ahangaha nishwe n'icyaka cy'amatiku yawe? Ariko papa buriya ni uko uvuze? Nuko mvuze, niyo wazana so na nyoko nabisubiramo. Ubundi se urabuzwa n'iki kumunga ko wabonye abandi beza banduta? Umfasha mada, utankorogoshora, utankogosha ukanyibutsa inkono zanjye napfusha ubusa ngo ndagukwa. Amagambo wambwiraga unereta wagira ngo wahanzweho urayirengagije? Ubwo ni nka yahe? Wazaga wivugishwa ngo karabo kanjye, ngo maso y'inyana. Umva, tuza tuza, naguteretaga mbona uri maso y'inyana, ariko sha kuva wazi iwanjye sinzi ibintu wigize, kuko sigaye mbona uri maso y'imvubu. Utanuka si icyo washakaga ntiwakibonye. Umva, ubwo washaka ka munani, ubwo maze kabiri ntagutimbura imihindo. Utimbura nde? Mva mu matwi wa mugore we, nasanga iziryoshye bazimaze. Ariko papa buriya koko ubu ubona ukwiriye kuvumba? Hari izo nyoko yeza se ngo uzimbuze? Ntubona ziriya ngo ugiye kuvumbamo, nutakura imbwa yiruka. Ibyo se birakureba? Usibe kuza kumvuzaho induru mbuza kwiryamira. Ziba kavumbika intoki mu mase, ninkubwira ngo umbuze ubwihorere. Nta kibazo, genda bakuvumbye. Nubona iyi minsi mikuru itagukozeho uzangaye. Sha reka nguve mu maso, utantere umujinya nka kwasa, dore ko umwaka wawe ari umunsi. Urasa Sylvain, sha iyi minsi mikuru ya Noheli urayibona utera? Yewe, ndabona nta kigenda kabisa. Urasa Sylvain, ko kwa mani hahiye nuze babatirishije, hahiye n'urwagwa, nta kuntu twajyayo? Koko se? Cyane pe. Umva, reka nkubwire, nabonye bavoma, nabajije n'umwana wabo ambwira yuko ibintu ari munange. Umva, ibintu ni munange kabisa. None se fili, ko numvise ko muri ruriya rugo bakozaho ngo n'isazi ntibacika? Sha ibyo ni amatiku y'abantu, ni amatiku y'abantu baba bashaka gusebanya. Kandi wa mugabo urapinga. Sha ijyane, njye ndacyakunze ubuzima bwanjye. Sha niba udashaka byihorere, niba udashaka rwose irorerere, inyota ikomeze gushahurira aho ngaho. Umva nkubwiye, ijyane pe, aho kuva uyu munsi ntapfa ejo, ndacyakunze ubuzima Sawa, bwanjye. sawa nyine, komeza. Genda genda. Komeza wicwe n'inyota sha. Munzanire imifuka ibiri y'umuceri ndetse n'amakesi abiri ya fanta n'aya mitsingi. Niko papa buriya, kumva ndakumva ndakumva ye. Kukatari utanyuze iwanjye ngo ngusogongeze. None se nawe waruhishije? Umva di, none se wagiye yuko ari kuri Noheli? Kandi koko sha reka nze sha nyicira akanyota mwa, reka nze. Mukomere cyane. Mukomere cyane. Ntabundi se? Nabundi tambuka baguhe nta kibazo. We nta kibazo, reka reka reka. Yewe gayembe sha, byari bimeze neza, byari bimeze neza. Yewe gayembe sha, murakoze pe, murakoze. Akanyota ubu ngubu ndumva gashize, ibintu bimeze neza, nta kibazo. None se ubu ngubu ugiye kuhita ujya kuzinywera he noneho ra? Mbaho ubu ngiye kwa mani, ubu ngiye kwa mani, nongeye kuzinywera noneho. Aha ngaho gerayo da, gerayo. Ubu ndagiye, ngiyeyo. Tugereye amahoro, tugereye amahoro. Nawe se ubundi ugira ngo ibirori byagenze neza kabisa, amasaka gusa urumva ko amasaka yengetse. Amasaka arengetse. Reka ubundi njyewe rwo niyikandiye ntabwo rujya ruvira amazi. Uyu munsi mukuru mbereye mwiza, yeye. Ndabibona. Ahubwo nawe uzikwenga kabisa. Nawe se ubundi ugira ngo reka kabisa karengetse. Sha uzi kukakanda neza kabisa. Ariko zana mbanze someho nanone ndumva kabisa. Nabundi ni sawa rwose, nta kibazo. Ubundi ahari abantu ntihagapfuye abandi, kandi kera twahoze turi inshuti n'ubundi. Sawa, reka mbe nanjye ngiye ubwo nyine. Mwire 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 mwire. Mwire, Mwire nziza, mwire nziza, mwire nziza, mwire nziza rwose, mwire nziza. Ndabonamo muragakanda. Turimo turagakanda. Ariko jewe ndabona amasaha arimo agenda afata kambe ndimo ndahita. Haguruka nicare, haguruka nicare. Ubwo nyine muryoherwe. Sawa sawa. Sawa. Yewe nari mbasuye. Oya, naribu ni karibi, ni karibu rwose. Kuri uguyemo se di sanze turumaze. Oya, buriya nta kibazo, icya mbere ni urukundo. Ni urukundo rwose. Kuko n'akari mu bubiko wasobyaho da. Aha reka nze ndebe nkuzanire. Yego, nyumva se ahubwo. Ingingo niyo ngiyo, zana oya, zana zana zana. Oya rwose, kazane kazane. Yo yo yo, sha sai cyaka cyari kingeze, sha cyari kinyishe. Banguka kabangukane. Sha, iyi minsi mikuru pe ndahahagira. Ndabona nkabonye. Yego. Ndakabonye kabisa. Murakoze cyane rwose pe, murakoze. Nta kibazo rwose kabisa. Masaka yarengetse uko mbizi. Mva ako ni inturire. Cyane. Ni inturire. Ubizi inzoga twayigaga kuva na kera. Aya ni umutsama, ndi kubyumva pe. Cyane. Nawe usanga nudakoramo ngakira. Reka ese twakuzonze, njye kunywaho nta kibazo rwose, ni shyikira winywere kabisa. Mwatubyore n'ubundi mwe mwazinyoye mwazihaze. Twanyweye ntabwo tutagize kuva mu gitondo niya nta rwiyenge. Mwazi kubisibona nikihorere sha, kihorere kihorere kihorere. Igeragereze rwose nta kibazo. Ubundi icyaka cyari kinyishe. Sha ngwajya ngo ntukoze. Nta kibazo. Icyaka cyari kinyishe. Nawe urakoze gushima. Sha cyari kinyishe pe. Nuko rero numva amaze kugashira ibondo. No nubwo ngubwo. Hari ahantu gakinze. Ndagakinze rwose, umva dore ndakijuse. Mbogwo rero nukumva asigemo imvuzo, asigemo imvuze. Ambo urakoze rero reka ngende. Yego nyine nari maze kugashira ibondo. Sawa rwose. Utangira ugatura umubi. Nabura gutura umubi sha. Yewe nta kibazo. Murakoze ngende nanjye. Maze rero nubasha kuramuka ugira umugoroba mwiza. Sawa turaramuka, Imana iraturinda. Aha ndagikoze sha. Ubura kigize ngo ni izindi mu iyo kimpaye nkanga no gusomaho nikigenda irasha ikereka kitaranahagera. Mana yanjye we sha sha ubanza iyi nzoga ya mbere ni ya nyuma nyoye pe baba data we. God have mercy upon us. Aiwe madamu we, madamu wino nabara ndapfuye sha. Aiwe ndapfuye none ngura ntabare madamu. Ariko hari ntashoboye. Sinakubwiye. Munarimo arande we aiwe. Kugira ngo ubyemere sinanakwegera sinanagukoraho. Nukuri wakwihanganye nukuri ndapfuye we. Umva banza urebe ingaruka zo kutumvira umugore wawe nyine.